ubuyobozi cyangwa se abashinzwe umutekano baje kuwareba ndetse banabasaba yuko bayerekana ibyangombwa byabo ndetse baza kuba ngombwa kugira ngo babavane aho hantu babajyane yahitwa muri documentation kugira ngo bagire ibyo babazwa abashinzwe umutekano bageze kuri hoteli ya Kusise yarafungi nanjye ngo yarifungi yarari yaraye basaba yuko asohoka ngo ariko ushaka gusanga niyo yaramenye amakuru yuko nyina ashobora kuba atasohokaho nyine ngo byabaye ngombwa ko divorce ni nyinshi no uza kandi kanone nibagiye kugira ngo ubwire nuko amakuru mfite cyangwa se yangezeho avuga yuko ngo Naomi nuriya mukunzi we cyangwa se uriya Michelle wa mutipe wo mu Ethiopia ngo ntagiye bigeze baryamana urumva ko ndi guhuza inkuru imeze nk'iya Naomi nanuza narakwinze Imana n'umugore we Divine ngo umukobwa we nawe yakoraga muri restaurant rifatanye n'iyo Beti none urakinze Imana nawe akaba ari umwe mu bantu ushobora kuba yajya muri iyo Beti cyangwa se akajya kurya muri ya restaurant yuko inzara yawe ndi mwishi yarya ku iparika atajya kurya muri ariko akabona ngo ararya umutima utari hamwe atari gushyira kuryo ubwo ari kushyira kuri kagapari ibyende bajya bavuga nyine ngo umugabo ngo utanywa inzoga nyine ngagira amatiko nibyo se koko cyango nibyo ariko sinza ariko ngera ngo nda ariko nibyo heze umugabo batanywa inzoga atawe nabandi bagabo ku gasantre cyangwa se kuri zakaritse kwa kazungu ubwo koko yabatashye mu rugo samaya gukora iki samaya wagiye gukora iki mu rugo ugiye guhoza icyayi n'igikoma Yes, reka nangire mbifuriza komeza kuvuga neza mu muri nkudukurikiranye muri benshi ndetse mbabwire ngo mbifurije cyangwa se tubifurije umwaka mushya mu 2024 umwaka watangiye neza ndetse watangiye ubona ko harimo akavura umwaka ubona ko watangiye ubona ko abantu bose batuje ndetse n'umwaka wanagenze neza muri rusange cyane ko n'umwaka wagaragayemo icyo nakwita ngo ni ituze ryinshi ndetse ibyo byanagaragajwe na raporo yasohowe na polisi y'u Rwanda ivuga yuko umutekano wagenze neza ndetse abanyarwanda bose bitwaye neza ndetse babashimira muri rusange kubera ko twe tumenyere yuko kera ushobora gusanga hari harimo ubusinzi bwinshi abagiye ndabitwaza yuko ngo polisi igomba gucyura abantu bagomba guhamagara polisi ikabacyura ariko uyu mwaka wo itariki ya 31 yo yagenze neza cyane ndetse ubona ko n'abantu nyine bakoresheje ya systeme yazanywe cyangwa se twiyemeje yatumwe rese bamwe banywera no mu rugo cyane ko n'utubari n'abantu benshi urebye barimo nyine bitwa ko ari abasirimu nyine bagerageje kuba wenda bajya kwishimana n'imiryango yabo ahantu hatanuka ariko baza gufata n'amasaha wenda yo kuba barasa n'umwaka wenda bari mu ngo zabo cyane ko n'ibirori byacaga kuri televiziyo zitandukanye n'ibirori byacaga ku ma YouTube n'ibirori byacaga ku ma social media zitandukanye bagaragaza uko umwaka urimo kugenda mu mujyi wa Kigali nk'abantu bari kuri convention murabizi ko hari umutekano rwose usesuye abantu bari kuri Canal Olympia naho barasi uyu mwaka hari umutekano usesuye muri rusange reka dushimire polisi y'u Rwanda ndetse n'izindi nzego zitandukanye zose zacuze umutekano kuri ya munsi dushimire n'abandi bantu batandukanye badohoza ijisho mu buzima bwacu bwa buri munsi kugira ngo hatagira igikuba gicike ja tumeze neza shameze neza nanjye umwaka nkutangiye neza nta kibazo kabisa umwaka wo kutangira bwo rwose tutangiye neza cyane ko itariki ya 31 nanjye zavuze nibereye mu rugo bamaze kurasa umwaka ndavuga atari ku bundo ndaryama kuko ngomba gukora akazi ko kugira ngo ushakishe amakuru cyane ko mu Rwanda bamwe mu bahanzi bo mu Rwanda barimo ba Christopher barimo ba Chrisizi abarimo n'abandi bantu batandukanye bakomeye na bari mu gihugu cy'i Burundi ndetse banakoze n'igitaramo cyiza
ariko ku itariki ya mbere haje kuvugwa amakuru cyangwa se haje kugaragara inkuru idasanzwe mu mitwe y'abanyarwanda yuko itsinda ry'abahagarariye inyungu cyangwa se barebere inyungu za Chris Easy batoye muri yombi nyeka ko nayo bimenye nabimenye nde natinze kubimenya nabimenye uyu munsi ubwo nabibonye ku gihe n'izindi mbuga nkoranyambaga ni inkuru navuga ngo yari nshyashye mu mitwe y'abantu cyane ko ebitewe ni namakuru yaramaze iminsi ari hano hanze wabonye amakuru atandukanye yo kuba ngo perezida ngo wabungo yarashinjije abanyarwanda yuko ngo Burundi baduhe indagara ngo bagiye kudufungira indagara niko ariko mwana indagara zinuze indagara z'indundi ziraryo ku buryo nazibura nkahungaba ubuheruka kurya indagara z'indundi ryari ubwo senta ziheruka we ubwo zakoze ziracyabaho ndabizi se izo ndagara bafunga ubundi iyo bazohereje ziheruka ngiye buri azirandagara nziheruka kera ariko ubu najyaga ajya kugura muri botika ariko none utwabaga tunafunze mu gashashi tukaba ari utw'ijana mbese ubwo niba ugiye kugura nk'izasenyisa mbese bagukatiraga kudushashi dutanu ugahita ucyura nago ashaka gusanga ari ingi zifuze nk'izasenyi isanga cyo kugenganya bugo ku mashyira hamwe zabaga zifunze ijana ijana zifunze ijana ijana aho ziza guhenda bagafunga 200 ntago meruka indagara z'indundi ngo ziriya wese ngo kuzirya ngo ni kuburi inyama mu Burundi ariko oya ngo ni nani kuri njyaga numva abantu bavuga ati ibyo byose iyo uzibuze burya cyangwa se iyo uzibonye ubumeze nk'uri inyama none badufungiye inyama za none badufungiye inyama sindundi ibyo rago wabitindaho cyane ko nshaka kugira ngo ngaruke kuri kino kibazo cyangwa se itabwa ryo muri yombi rya abagize akanama se karebere inyungu za Chris Easy cyane cyane ko abantu batabizi neza bahagurutse ku itariki gutyo 30 uva ko nibwo ninjoro iwacu nibwo twari kurasa umwaka nayo sinzi niba bajya barasa umwaka ariko bahagurutse ari itsinda ry'abantu hari harimo uwo twabashije kuvugana yari Didimani bari bagurutse yari Didimani n'undi mutipe nuza inde hari umuja mukoresha nuza account yo kuri Twitter bita nuza urinde wiyemera Kemnike urinde wiyemera Kemnike oya nagari Kemnike urinde wiyemera oya harundi mugenzi we njamira yubamaze kwa kumenya gukoresha nyine yari amazi rusanga no kuma uwo bagendana niba ari no brain niwe ni kinuza ni Kemnike oya hari wundi ndiye atsinda nitsinda ry'abajama batatu bose kandi bose n'abajama bakundana usanga igihe cyose bona ari kumwe baragenda harimo rano Brenner hakazamo Kemnike hakazamo wa mutipe wundi w'igikara ufite ubwanwa nuze Karangwa Karangwa rero Karangwa niwe wajyanye n'iri no tsinda ryaba Crisis kwako nigeze no kubona na poste yageze yari kutubwira ati amakuru yose ajyanye n'igitaramo cya Crisis n'ingirwaza kubuyacisha kuri account yanjye yaki yatubwiye bibonaga kwa Kenimike se ariko nabibonaga inde Kenimike urinde wiyemera kariho nabonaga ahubwo amakuru yose ari guca nyine niwe bari bajyanye nuza ni Kenimike nawe yarari ari kubyo byose ariko Karangwa niwe muntu ushobora kuba narabonye nawe uvuga ko araza kubatamutsaho updates za kiriya gitaramo kuntu byari meze rero bageze hariya bagombaga kwakirwa n'umuhanzi nuza Alvin Smith nawe yarutse mu Rwanda afitanye n'indirimbo na Bwiza nawe yarasohotse n'umutipe ukunda no mu Rwanda cyane bimenya neza ko ari umwe mu Barundi bakunda guhora inaha cyane kuko bashaka n'amakorabo bashaka kujyana na teze n'umuziki we n'imbere rero ubwo bahagurutse ari nka timbo bavuga ati n'ubundi reka tugereyo kuko turi n'abantu benshi cyangwa se ushobora gusanga rinda n'ubushobozi bwa hoteli wenda bwari bwoye kugira ngo bose bajye muri hoteli ahubwo wakwibumbira nk'ahantu hamwe kugira ngo bagire wenda nuko banabona communication noroke so rero bahuriye kwa Alvin Smith ni umuhanzi w'umurundi nawe wari umaze iminsi nawe ari naha ubwo nyuma yaho mushiki wa Junior Giti nawe wari muri timu y'abagiye Burundi nawe yaje kujyana kuri hoteli nazo na Chris Easy
ako shaka gusanga nibo bantu bari bateganyijwe icyumba muri hoteli imwe nashatse kuvuga ya hariya. So ubwo rero abo bahungu bose cyangwa se abo ba influencer dore ko bose arebe influencer nibo bagiye kwa Alvin Smith. Ndetse amakuru naje kumenya nyahawe n'undi mujama nawe ukorera hariya I Burundi naye n'umunyamakuru yambwiye ko ngo hariya system ukunda gukoresha cyane ngo iyo ufite nk'abashyitsi cyangwa se nk'abantu bakugendereye ngo bibangombwa kugira ngo ubabarurishe cyangwa se uwerekane ko hari abantu baje gusura ariko niyo baba barabandi mu kindi gihugu cyangwa se navuga ngo ndese buranyarwanda iyo tugeze Burundi baratubatura aba diaspora twatwavuye mu mahanga turabatura nyina twubwo twavuye mu mahanga ariko umva ko numushitsi nyina waturutse hanze nyina waturutse hanze y'igihugu baba bagomba kubimenya abagomba kubimenya babwo ikibazo cyaje kubaho nuko ngo Alvin Smith warufite mu mishingano kugira ngo abakire cyangwa se abacumbikire nuko ngo atabashije gutanga amakuru yuko bari abahungu baraza kuza ntago yabamenyekanishije ntago yamenyekanishije ko bari buze ngo ndetse byaje no gufata umwanya kugira ngo barebe ko araza kubabarurisha cyangwa se bavuge ko bahari babonanira bibaye bo bafashe umwanya kugira ngo bajye kureba ese aba bantu nibandi baje mu gihugu tutabazi kandi se batigeze banabamenyekanisha ariko urabizi ko mu Rwanda iyo system nayo irahari irahari mu Rwanda kubera ko umuntu ubuse ugomba kujya kwa mudugudu sinzi hariya nuze yabo ikintu yubatse nuza yabo politike yabo wenda kwa kuramiza ko twe ubuyobozi uhera hasi bujya hejuru ubona hari sinzi niba ushobora kuba buhera twe dufite no mukuru w'isibo bamutwara sibo ayo makuru yose bagomba kubimenya niba ari umuntu waraye mu rugo w'isibo akabimenya umudugudu akabimenya kujya bize koroha. So rero ikibazo cyabaye nuko ubuyobozi cyangwa se abashinzwe umutekano baje kuwareba ndetse banabasaba yuko bayerekana ibyangombwa byabo ndetse baza kuba ngombwa kugira ngo babavane aho hantu babajyane ahitwa muri documentation kugira ngo bagire ibyo babazwa n'ubuyobozi bwa hariya ndetse hari naho babanje kumara umwanya muremure ndetse andi makuru naje kumenya cyangwa se naje gukurikirana ngo nuko ngo Chris yakiri kuri ya hotel aho yagombaga kugira ngo acumbikirwe we yarakiriye cyane cyane ko wari wateguye kiriya gitaramo ari nuza ari DJ Pauline nawe ufite indirimbo na Juno Kizigenza indirimbo nayo nakunzwe cyane ndetse n'indirimbo ina muziki ikunzwe ari muri kiriya gihugu cy'i Burundi rero ubwo abashinzwe umutekano bageze kuri hotel ya Kusise yarafungi nanjye ngo yarifungi yarari yaraye basaba yuko asohoka ngo ariko ushaka gusanga niyo yaramenye amakuru yuko nyina ashobora kuba atasohokaho nyine ubwo byabaye ngombwa ko nyine ubwo hakuza amategeko ya hoteli ese ubwo niba umuntu ari muri hoteli ubwo ni ngombwa kugira ngo ujye kumuvanamo ayo ibyo bikurikizwa ku muntu waraye mu rugo rwawe muri hoteli ibi biba bizwi ku hoteli ntabwo yemerewe gucumbikira umuntu itazwi ubwo urumva ko bamaze gufata imyirondoro ye baba bayifite ubwo buri kimusha umushakaho baba bagifite yego. Ubwo rero ngo icyo bakoze nuko bayabashije kugira ngo bafate pasiporo ye barebe n'uwo muntu wari we nyine ubwo abandi bari ku bari bakiri hehe bari bakiri muri harya ngo ni muri documentation nyine n'ahantu hari aho ni nk'uko hano mu Rwanda twe dufite nka ribu hari abo rero yabo bayita ngo documentation nyine ubwo n'ahantu nyine wicara ugahatwa ibibazo ubwo rero nuko byagenze ariko amakuru akomeza avuga yuko ngo bafunzwe hagati y'igihe kigera ku masaha gutyo nk'atatu cyangwa se bayicicaye hano bakirimo kubazwa kugira ngo bakorweho iperereza bamenye niba koko bataje no kwangiza umutegeko na umutekano w'igihugu cyane cyane ko n'amafishi yendera nakozwe na Paul Ntihubwo sinzi impamvu wenda we atigeze ashaka kugira ngo wenda nawe abicishe mu buyobozi wenda bahagere bamenyekane ko igihe baraza kuwagera igihe baraza mbese n'itangazamakuru niba baraza kuryamo nabyo bimenyekane nyeka ko uwateguye igitaramo nawe hari ukuntu yajenjetse ibintu yagize ngo ibintu biroroshye cyane cyari cyane ko muri iminsi urabizi ko bitameze neza muri iminsi ntabwo bimeze neza imipaka bayifunze ni ibibazo bikomeye ubwo rero Chris Ize we icyo yakoze we yagumye aho aravuga ati nubundi niba hotel ndimo icyo kurya kirari cyo kunywa kirahari ubwiherero burahari ndasohoka njye gukora iki n'indundu nshaka ubwo rero icyo yakoze we yahise ashinga icyumba cyashyiramo urufunguzo aravuga ati ngenda cyari hano rwose ndahari nta kibazo ikiza nuko wateguye igitaramo aza ahantu merereye kandi ngo nakenera kuza kumfata cyangwa se kuza kundeba araza kumbona so ubwo rero abantu ba bumvise nyine bisa nko byaciye igikuba cyangwa se bumvise ko yuko ibara abahungu bacu cyangwa se barabene wacu bagihure n'ikibazo hariya nuko byaje kurangira
ariko birangira igitaramo kibura amasaha make kugira ngo kibe ndetse tunashimira n'ubuyobozi bwa hariya bwabashije nyine kumva ibyabo ndetse baza kubadohorera kugira ngo igitaramo kigende neza ndumva mukuru y'i Burundi yo arayo tunashimira yuko igitaramo cyabo cyanagenze neza Chris Izzy yarishimiwe na Christopher akore igitaramo nawe yarishimiwe nakiri igitaramo numva cyake kiri hariya iba Big Fizzo nabo numuntu waririmbanye nuza na Christopher ku rubyiniro abarimo basapina n'abandi bahanzi b'abarundi bitabarinoji nabo nabahanzi nabo bagaragaje kugaragaza yuko bakunda abanyarwanda cyangwa se bakunda bene wabo umunsi dusangiye n'ururimi rumwe iki ni kintu nashaka kugira ngo mvugeho nuko Miss Naomi cyangwa se Ishimwe Naomi wabaye Miss w'Urwanda mu gihe cya COVID benshi njyamo n'abavuga ngo niwe mu Miss wa mbere wabayeho ngo utarigeze ukuri inshingano ze kubera ko COVID yari irimo kandi n'ahantu yari gukorera ibikorwa niwe mu Miss wa mbere rwose wabuze ibikorwa Miss yabaye Miss umwaka wose ufunze ako biba binagoye ibyo bintu biranababaje ubaze kuba Miss mu gihe kingana n'umwaka wose ntagikorwa na mushinga nawe mishinga yawe yarashimwe ingamba niwe nawe uburyo biplaninze byose ukaba Miss ihungabana rikabije cyangwa se bigize yari kuri korera hehewe ketse niba ari kujya gusura abantu mu ngo zabo aho bari muri za nabyo nago byari gushoboka bitari byemeye gusura nta ruwa ngo nta kintu cyari gushoboka ko yakora yari kubikora online yabitswe imeta na Michel n'umutipe cyangwa se n'umujama ukomoka muri Ethiopia ndetse ne bamaze n'igihe bakundana ndamaranye igihe benshi bumvishe yuko ba TV cyangwa se bumvishe yuko uriya muhungu yamaze kumwambika imeta y'udashira ndetse benshi nago bari bazi uburyo buri yabarabakobwa cyangwa se uriya mukobwa yabonanye nawe n'uriya muhungu nibyo nshaka kugira ngo uyu munsi ngarukeho benshi hari ukuntu bajya bavuga ngo buriya ngo abakobwa kwiteretera abahungu ni ibintu bitajya bikunda kubaho cyangwa se ngo kuba umuhungu yagwereza pasi cyangwa se umukobwa yahereza pasi umuhungu ngo ni ibintu ngo bidakunda kuba ngo n'urwo rukundo ngo nabwo rukunda kuramba ariko Naomi na Michel ni ishusho ryiza ry'abantu bashobora kuba barahuye mu buryo butunguranye banakundanye mu buryo butunguranye ndetse n'urukundo rwabakakanye kwa rufite ubusobanuro ati bahuye gute uriya mutipe ubwo yavaga muri Ethiopia azano mu Rwanda inkuru zaramenyekanye cyangwa se inkuru zaramenyekanye mbere zamenyekanye nyuma yuko ahurana na Naomi cyane n'icyo ari kuriya mutipe byatangiye ubona bagenda na Naomi urabizi ko za BK n'abajyaga baba bari kumwe bakundaga ko bari kumwe cyane hari udusho dutandukanye ubona ko bari kumwe ariko kibaza se aho abantu bamenyanye gute cyangwa se bafite ihe ntumbero uriya mutipe w'ubundi yabagaze azanywe n'iki Ura mutipe wo yaje mu Rwanda kwako amakuru mfite nuko ura mutipe no muri Ethiopia ariko yize muri Amerika yize muri Amerika yize ibintu bijyanye n'ishoramari ariko rishingiye kuri nuzo rishingiye kuri information technology cyangwa se kuri ICT urumva ko nirwe yemeza mirimo wabigize umwe kandi wanabyigiye ubwo urumva ko niba araje mu Rwanda arafite famiye aje gusura y'abantu nyine b'inshuti ze ariko ngo kwakunda abantu babaganira bamubwira ati ariko se mu Rwanda ko nagiye numva ko haba abakobwa beza ati kuki mutanyire ka bakobwa beza rwose ngo abakobwa bo mu Rwanda ntange rwose ngirewe no nishimiramo ubwo yari ari kumwe ibyo yabibajije ari kumwe na Mackenzie n'itsinda ry'abana bo mina abakobwa batanu bose bahuriye mu kitwa Mackenzie ndetse bafite n'ibikorwa bitandukanye birimo ubucuruzi bw'imyenda ni hantu ushobora gusanga hari nkumva nk'umwenda ushobora kubugura ugura nk'ibihumbi nka 500 cyangwa miliyoni nk'eshatu ari umwenda ari nk'umupira iyo ugasanga umupira kwa kuri umuntu avuga ngo ntabwo wagura umupira w'ibihumbi 500 cyangwa ibihumbi 300 ugasanga arimo nka jump igura nk'ibihumbi 200 urumva ko n'abakobwa nabo batekeje neza ndetse biteje imbere ngo rero uwitwa nibuka izina ryera hari murumuna wa Naomi n'abakobwa bagera muri batanu amazina yabo kuyavuga nuko nagoyemo
bisa kugira ngo ndebe muri noza yanjye ahantu yanditse mu bakobwa batanu ndetse bose bavukana na Naomi harimo uwitwa Ketia ndetse hakazamo na Miss Naomi hakazamo n'uwitwa Pamela Uwase hakazamo n'uwitwa Uwineza Kelly ndetse n'undi witwa Brenda n'abakobwa batanu ndetse uyu munsi wa utabara kuvuga ko abakobwa rwose bikimiro beza rwose ubona ko abakobwa batabyibushye cyane abakobwa bafite rwose taye ubona rwose zandi bavanga ni taye française nziza rwose zitabyibushye zitagisute nakobwa biza ubwo rero story yo yabayeho uwo mutipe ari kumwe n'uwitwa Ketia urumva uwo Ketia ramubwira ati rero byose ni kwa kuri nyine ubwo mukobwa niba mwahujurugure cyase muri kuganira ubwo ati reka nkore kamwe mu nshuti zanye mfite hano urebemo nawe ubwo umutipe ravuga ati buretse kunyereka mu nshuti zari ariko namenye yuko ufite umukobwa wabaye nyaminga w'u Rwanda cyangwa se ufite umuvarimwe wabaye nyaminga w'u Rwanda muri 2020 umukobwa ati reka nkwereka amafoto yati na warahari ubwo rero bw'icyo yakoze ubwo kwa kundi utangira kujya kuri yaje cyangwa se ufite amafoto muri telefone yawe ugatangira ugascrollinga down usliding umwereka ati dore ngo yati amafoto ye cyane cyane ko yamubwiye ati reka nkwereka umukobwa mwiza rwose mushobora kuba mwahuza umukobwa rwose ugaragara neza nzi neza ko namubonye nawe ubwawe ntago wamubenga umutipe nawe akubisa amaso umukobwa mwiza rwose ugaragara neza ufite inzobe itari inzobere aravuga ati umukobwa ari mwiza rwose ati ahubwo byasaba iki kugira ngo umure nawe kubonana bisaba iki umukobwa aramubwiye ati rero muvandimwe wanjye nzamubwira cyangwa se nshaka kuzaguza naye akaguhamagara umukobwa nawe buri abakobwa nari n'abantu buri nabo bakunda inkuru zishushye cyane akiyagera mu rugo yahise afatana umaramubwira ati ko nakuboneye umuhungu mwiza uramukizwa n'iki atugomba kumemba umukobwa ati si umuhungu mwiza rwose ninde kutangirikana amafoto ye barafashe telefoni ati umuhungu urabona atari mwiza ubwo niko kuri umukobwa ku nshuro ya mbere ntago ashobora kuba yakwemera icyaha cyangwa se bavuga ati ni mwiza ariko akuntu ushobora gusanga ariko ugasanga nka Yesu iri mu mutima we umutima navuga ati ni mwiza ariko yamubonye ati ni mwiza ariko yamubonye avuga ati hari ibi ariko nuko byagenze rero umukobwa araruciye ararumize umunsi umwe iminsi ibiri iminsi itatu iminsi nyuma yaho kera kabaye umuhungu ati ese kuwanyemereye umwana wanyemereye umukobwa bimeze bite nkabameruka naraguhaye nimero yanjye cyangwa se naguhaye nimero wenda ngo ntange uzamiye wenda tuvugane byaje kurangira gute Ketia nawe rwose kuko atari indi yabwiye muvarimwe amubwira ati rwose ati uyu muhungu koko yambwiye ko wamuvugiye se mwavugana mwavuganye Naomi rero nawe adashidikanyije atari indimi ese avuga ati nta kibazo rwose tugomba kuvugana yahise ahago ahead iyo wamutipe Michelle kugira ngo ahamagare Naomi bavugane samuhamagaye sibaganiriye nyuma bahana na gahunda yo kubonana Naomi aramubwiye ati rero dufite ahantu dukorera ufite iduka ricuruza imyenda ati ryitwa Mackenzie atuzaze duhure rwose tuganire barakumbwiye rwose ibyo bambwiye kuri wowe ndumva bidahagije tuganire umutipe nawe kwakora amaze kubona umukobwa mwiza w'umunyarwanda kazi aravuga ati ntanje nakabuza uyu mukobwa nanjye sinamwitesha icyo yakoze yafashe imodoka yerekeza kwiduka rya Mackenzie aho riherereye iyo urumva baragiye baraganiriye ntiyashize kabiri tutangiye kubona amafoto yabo abantu bagenda ntidushyire kabiri tutangiye kubona hari ukuntu umwe a following undi kuri za Instagram n'undi
nibiciye kabiri utanya kujya tubona amafoto mbona bishimanye ubona ko ibitwenye rwose ari byose abantu bahuje urugwiro none kuri uwitariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka turimo nibwo abantu ugeje umugambi baravuga ati tugomba kwerekana ibirori imyaka tumaze igiye tumaze turi muri bino bintu benshi bagira ngo ni imikino reka tubanogereze cyangwa se reka tubaho ukuri nkwereke ko nabambi nakwambitse meta ndetse mbereke ko mu migihe kitari gito twatugomba no gutadukora ubukwe nuko inkuru yabo y'urukundo yagenze byende bavuga ngo gutanga passe yari passe ipasse ari gutanga passe kandi yabaye passe urabona ko ni yabaye passe nziza kwako ufasha ura mu tipe ugafutura mu kobwa ariko mbonye babera cha baranas na urutundi pe baraho nyine ni passe zihuye none ubwo ngende yo yavuga ngo ngibaze nk'akana babyara Ya. Bara kamitisi kakanyarwa. Abenshi ro bagize ngo hari ubundi buryo bahuyemo ariko nubwo buryo pass yabayemo. Mukuru wakora umuti. Undi nawe akora umuti arahura ibyo babirangiye. Ese uramukobwa se bakunda kwanga gutanga pass. Mani birangiye bifata. Hari giye biva mu bintu bya danje. Birangiye bifata nko kwimumuntu ibyo kurya kandi abone ibiryo. Ubuse se ari giye wari kumwima amahirwe. Sibyo si nkibyo nese ubwo nk'uwo mukobwa yaza gufata wende Naomi yahita avuga ati iki tipe ni kibi cyangwa iki tipe ni fake hagahita yishakira undi mukobwa uraho nawe abakobwa mu Rwanda ko tubafite benshi bahari yahita avuga ati akiriye umuhungu rwose arakwikunda iyi nkuru rero ngiye kuyihuza nyihuza n'inkuru y'umunyamakuru Nzeyimana ni Rwakimana akora kuri uzakura kuri RBA nawe ni inkuru y'urukundo rwe n'umukobwa abana cyangwa se umugore we Divine nawe bahuye mu buryo butandukanye hari abantu buriya babona Nzeyimana ari kuri RBA cyangwa se ari kuri mikoro za RBA bakagira ngo ni umuhungu uvutse cyangwa se ni umugabo wamamaye mu gihe cy'umwaka umwe uriya mugabo Rwakimana yakoze kubitangazamo kuri bitandukanye kandi byose bikomeye yabaye umunyamakuru kuri City Radio yabaye umunyamakuru kuri City Radio yabayeho umunyamakuru nyuma yahwaza kwimuka ajya kwisango aho yakoraga muri timu yabakoraga nuza cyakigano bagitanga iki isangura muzika Sunday night. Oya kuna na ba Sunday ni sheja na ba Mike Karangwa na ba Ali Sudi na ba Prezile Muzoje umufotografi. Nyuma aza kuhimuka ajya kuri Family TV nayo yaje guhindurirwa izina ikitwa Royal TV. Ubwo yaje kuhava naho yerekeza Nikola RBA yahise yerekeza ariko nshaka kugira ngo uriya mutipe benshi bamuzi ko afana ryo nago ari ni Kiyovu umutipe w'inyamirambo buri Rwakimana usuko ari inyamirambo buriya mu biryogoze barambiye sinzi umuntu twaganira ambira ngo urabona hano hafi gutyo ngo nahari akubisima gutya ngo niho buri ibangu niho bari batuye kandi buri ugiye gufata abaturage benshi hari abatuye hariya bose bafana Kiyovu n'abantu kugarukuza hano za mezo trezoro ugakomeza usa nk'uzamuka kuri 40 n'abayovu rwose n'abantu ushobora kuba banagura n'ikipe inyuma hariya ni Kiyovu gusa neza na Papa Davis nawe ni umuyovu wa danje ni umuyovu nawe yitwiza bambwira ati barangiye Kiyovu ko byagenda kose ngiye bengwa ko ngwa n'inyuma yawo ngiye nayigwaho Kiyovu Eh. Ese wowe ufana bikageraho. Njewe? Nge nago ndumufana w'umwuga. Nge nago ndumufana w'umwuga rwose. Nge uri hari ukuntu amakipe akina ariko nkavuga ati itsinze biraza kunshimisha. Ariko hari abandi bafite n'amajezi bafite n'iki byose. Hari igihe ikipe itsinda nk'igitego nkavuga ati kino gitego nubwo nagiserebrira. Nyine nkabona nago giteguye neza. Nge mfana agatego keza. Cyane uzabye nk'abandi bafana ikipe zambara neza oya ngiye mfana igitego ari ngiye ugitsinda nk'abati kinaga ari igitego
Ariko rigiye kaba gateguye. Ubwo rero irakinze y'Imana ubuzima butaraza muke cyangwa se atari yubaka. Buriya nza y'Imana buriya ni umuntu wakundaga ikintu cyitwa ngo kubetinga. Nawe yakundaga betting. Nyivuga ngo kubetinga. Wako buri yaraki buri ano umuntu buri ukurikirana ibintu byanyuzwe bya sport cyane kandi n'umuntu ubufite namakuru menshi uzamwitegereza uzabibona n'umuntu utari umushobora business gusa ubwo n'ibintu bya football abafite umushyo abafite hamakuru kandi burangura mu tipe rana nawe burayateye ku mupira mu gihe kinini buri abantu batamuzi baraki mari wangu yigeze gutera ku mupira igihe gitari gitoya ariko aza kubona katari ibintu bye abivamo so rero ngo ikintu kitwa betting cyangwa se ikintu kitwa kujya gusheta cyangwa se kujya gutanga amafaranga kuri abantu ku muri ya mikino y'amahirwe ngo byari ibintu ubwe ngo byari byaramubase ndetse ngo no kw'ibyibigo buturamo byari byarabaye ikibazo ngo kubera ko abamuze neza cyangwa se abamenye amakuru ye ngo yakundaga kuba ari hano za hano mu biryo ngo hari ngo ikitwa Premier Bet yajya gikunda gukoresha iriya mikino y'amahirwe ngo akenshi wasangaga afite udupari babona yahoranaga udupari yahoranaga udupari ubwize igomba gukina amagazizi yikubiye kangahe nayo yabayizi update agaparike amanura reyo amanura gatavuga ati ati byakunze byakunze ati iranwitse kubera uburyo zayizamushajije kandi n'amafaranga buri yamaze kugushiraho kandi umuntu asigarana nk'igihumbi ahubwo atari ko so no ndabahone ubwo ati basi reka mushakira cyo basi naye 500 yishyira yo basi nze kurya ni 500 ariko wenda uyu munsi naza kuburara cyangwa se bikarangira ino kipindishije urabizi ko ari ushaka gukora nuza gaparika kamakipe 10 ugasanga imwe yonyine irakurishishije cha ubwo rero ngo hari restaurant ngo yari ku ruhande rwaho niho hakuragamo uriya mudamu we cyangwa se uriya mugore we Divine ndetse uyu munsi babyaranye abana babiri ngo niwe yakoraga muri iyo restaurant ariko ngo akabona umutipe uhora muri betting kandi ari umutipe w'umusore mwiza avuga ati uyu mutipe kweri yazaritse no mikino ko nta kiza n'abantu bayikuze bigeze babikiriramo bino bintu ngo baje kuba inshuti urumva ko ndi guhuza inkuru imeze nk'iya Naomi nanuza narakwinze y'Imana n'umugore we Divine ngo umukobwa we nawe yakoraga muri restaurant rifatanye yakoraga muri restaurant rifatanye n'iyo bet none urakinze y'Imana nawe akaba ari umwe mu bantu ushobora kuba yajya muri iyo bet cyangwa se akajya kurya muri ya restaurant yuko inzara yawe ndi mwishi yarya mu kuyipari gatajya kurya muri ariko akabona ngo ararya umutima utari hamwe atari gushyira kuryo ubwo ari kushyira kuri kagapari umukobwa niba ari marayika muri inzu amubonekeye amubwira ati uyu mutipe rwose mubwire ku mikino y'amahirwe nakiri zamugeza ahubwo izamutaka nabyita ngukira izamusubiza inyuma ubuzima bwe bwose akazarinda apfata abawe umugabo arebe ubwira amubwira ati rero ikintu ngiye nabona ni kimwe ibindi mikino y'amahirwe yihagarike nibwo uzagira icyo ubona nibwo uzagira uburyo bwo kwiteza imbere nawe ukazaba umugabo mutipe ngo nago yazuyaje nyine yarabyumvise ariko bizi ko bira iramikino nago muri kubwira umunsi we ngo bireke ariko bishobora kuba wenda niwe umunsi wajya gukora pari wende 5 ejo wenda ukoresha tu ejo kazakora ebyiri ejo wenda ukanuza ibamo kazakora indi nawe rero ngo nuko byagenze nyuma baza kuganira amubwira ati yati ya mikino nagiye nyihagarika tumaze kuyagarika nibwo ubushuti bwabo bwaje nabo kukomera yesu uyu munsi yakinze y'Imana si umunyamakuru mwiza muri Arabia ni umunyamakuru mwiza kabisa mwiza pe unafitemo na kontra kwako amakuru agiye nkurikirana nuko ura muhungu ahantu henshi yagiye anakora ngo ashaka gusanga na kontra na ife ariko akora nk'umunyabiraka akora ahantu ejo bikanga gutyo nyine urabize ibintu byitangaza mu byo mu Rwanda bajya bavuga ngo ni amafaranga abamo nuko ihiringa ura mutipe nago aje anagaje muri uyu myaka ibiri cyangwa itatu ishize ni umuntu ubatse ubuzima ariko uyu munsi nyeka ko rumwe mu bagabo bashobora kuba bamaze kubaka yubatse inzu ni Nyamata iyo makuru mfite kandi nizeye neza ko ariyo amaze kubaka i Nyamata afite abana babiri biga neza umutipe ushobora gusanga mu modoka ye yitwara muri afite nabonye ubwo bushize ubwo duherukana yari afite imodoka ya Corolla urumva
urumva ko numutipe wabashije kwiteza imbere ahagaze neza ndetse akareka abikoza ari kumwe n'uwo mugore we eh urumva ko buriya njye niba njye bavuga ngo ngukurusha ukurusha urugo abakurusha umugore ukurusha umugore cyangwa ukurusha urugo nyina abakurusha umugore cyangwa ukurusha umugore nyina abakurusha urugo eh byose urumva ko arukuntu ni simonime y'ikindi arumva ko hari ukuntu umuntu agufata bya n'umuntu avuga ngo ngo niba ngo ngiye ngo itabe ngo nakintu ngo ryangira ngo cyangwa ryagira urute umuntu akubwiye ati rive kugira ngo uzagere kuri iki kintu runaka kucyumva ko bizakugora kandi wakagendeye muri izo nzira kwako nabikubwira kubera kabona ko byakwangije kavuga ati uyu musore aretse beti umuntu akubwira ati inzoga dore zigiye kukwica ubuzima bwawe bwose kucyo utazi gwa cyangwa se wena ngo nazireke mu gihe ubona ko ntacyo bikubangamiyeho bituzana ingenge kurengera to urangirira imwe nkande ibyende bajya bavuga nyine ngo umugabo ngutanwa inzoga nyine ngagira amatiko nibyo se koko cyango nibyo ariko sinza ariko ngerago nda ariko nibyo heze umugabo batanwa inzoga tawe nabandi bagabo ku gasantre cyangwa se kuri zakaritse kwa kazungu ubwo koko yabatakiye mu rugo samaya gukora iki samaya wagiye gukora iki mu rugo ugiye guhoza icyayi ugiye guhoza icyayi n'igikoma abandi wakabaye wicaye uganira nabandi bagabo uhinda mungu n'ibitekerezo munaganira iki ariko utashye saa moya utanya umugati yego urasanga yego ni ibintu byiza rwose urasanga mu rugo bagu yesinzi mwire ariko nkaraki wari giye wende kwako nzi neza akabantu bose babaye mu biryo go ashaka no kuba yanatega nge hari umutipe nzi w'inshuti yanjye aba ku gisozi ariko ni umuntu ukunda TV ku buryo nago bwakwira ategeze inyimirambo niyo nanditiki yabafite agomba kujya kunywa TV. Nainza abantu benshi bagorobereza ara mu biryo go. Uwe ara uwe nago ugomba kwira tageze mu biryo go kunywa TV. Byaba ya amafaranga afite yaba umva agomba kugera buri munsi baze mwitiki yabakoresha kuza mu biryo go. Uje kunywa karaga TV rika. Kari akantu kangana gutya. Karaga no ajya akabamo imiti. Sinzi wenda buriya kwako bajya bavuga ngo kavura indwara nyinshi ngo abantu bakangora barabizi neza wenda bazashyira muri commentary batubwire wenda yari TV ikimaze ariko nashaka kugira ngo nereke abantu yuko gukundana n'umuntu atari kuvuga ngo mukunze kubera ko ngo ari inzobe ngo ari imibiri yombi ngo ngiye ngo nabonye umugore inzobe ngo sinzarongora ahubwo ugiye kubaka agiye kukumarira iki ese akugirize inama we mubonanye gute nyine ni inzobe wakunze inzobe ye ugasanga umutipe arari kwitapagura avuga ati ngewe ngomba gushaka ngo umukobwe ngute neza ngo ufite ngo munda hatoya ejo azabyara nabyara ntabwo bizaba bikimeze ko nguko ejo nabyara akakubwira ati ngewe nayo imbaraga mfite zo kujya muri siporo uzamwanga kubera ko yazanye munda hanini kandi yaro muzanye ufite munda hato ahubwo usanga nk'uvuga gutyo uti ndashaka umukobwa mwiza ntaga mubona abwo abona wa mwiza umufasha akamugira inama rero ikintu kigiye kuzaho muri imisi ni handi umukobwa azajya abona ukene umukobwa azajya avuga ati jado ndabona ukeneye umugore ahitaza kubwira ati ngiye naje sinsohoka kana uwoba kuguma ntagumva hano ati ngiye ndabona ukeneye umugore kandi nanye nkeneye umugabo kandi nanye ndamukeneye rero igihe tumaze umbeshya ni kinini ibi ni biki ni biki ni ibi ni biki ntago mva aha kandi ibyo twakoze igihe kinini nawe urabizi ibyo tubikoze umwaka imyaka ibiri ngiye sindi umuntu utegereje iki kandi byibanze twarabikoze nose kuki bijya bibaho ugasanga ubana ubukundanye n'umukobwa mukamara nk'umwaka cyangwa ibiri mukundana ariko hagahita haza undi nta namezi atatu ugahita umwirigira umugore ugahita umurongora ugahita abo sinzi ariko wenda byo ndiyo byavuga ngo izibana nazibana zidakumanya amahembe ariko mamya neza ko ndetse ni hari n'abantu bamara n'imyaka ingahe bakunda cyangwa se bagira ugasanga ejo barashwanye ese nuzo mugabo n'abagore mama divorce ari mu nyiko kunangana divorce ni nyinshi no uza kandi kanono nibagiye kugira ngo ubwire nuko amakuru mfite cyangwa se yangezeho avuga yuko ngo Naomi nuri ya mukunzi cyangwa se Michelle wa mutipe wo mu Ethiopia ngo ntagiye bigeze baryamana ngo bya bindi usanga umuhungu mu muhuye ngo umunsi umwe ngo hayise hashya ngo muhura ngo wahe no mu cyabiri umutipe ajya avuga ngo ngiye ngo nago nakundana n'umukobwa ngo kuburyo ngo twamara ngo kwese tararyamana aranye nkabonyeho hano ase iyo myumvire ubundi iyo myumvire abantu bayikura hehe cyane myumvire rero sinza hanifu
ngo ngiye ngo nago ngo ariko se ngo nagabo bona ko ngiye ngo namugirira ngo santi bashya ngo byanyenda gute ubayeho no mukobwa kugira ngo muhite muryama nako ko kandi none abakobwa nabo bamaze kumenya ubwenge kwa ko umukobwa wamenye umwe ubwenge akubwira yuko ngo byanga bikundi umaze kuryama no muhungu mutarabana bibaye taraka byanyo cyo vuga ngo bibaye atari atarirarira biguteye ngo byanga bikundo umuti patangira nyine atangira guhita kwaka cyashakaga bakibonye urukundo yaragufite kwa ko niba yaratangiye ndagutereta guhamagara gatano ku munsi ahita atangira kujya guhamagara gatatu mukanya guhamagara kabiri mukanya guhamagara rimwe ejo ya wamuhamagara kakumyutinga ejo ya guhamagara atari kubite byawe urumva step yo kugira ngo ujye gushwara umuntu nuko bigenda no mugiye mukiri bashyeshye mutarabikora uyihamagara yamaze kwifata wavuze se yaritse kukwita basukare induru ugiye guteza wari uri he ariko rutangiye kujya rukonja kandi nago rushobora gukonja mutararyama cha nago nasubwo ninde mungu w'ikigari wakonjesha urukundo n'umukobwa utararyama mutararyama nibibaho nibibaho uzuko niyo bibayeho bibaho nda mutaramara n'icyumweru kimwe nyine uhita ubibona akavuga ati kujya mufate bizagorana reka mbe mvamo hakiri kandi n'abahungu b'ikigali nabo n'abantu bazi kwinyurubika ha ndashaka kuvuga ati umukoko ko niba ari mwiza ranwaye igihe cy'amafaranga cyangwa se yanwaye amafaranga yanjye handi namusohokanye ha handi namujyanye itwatwenda namugure twatugifite namuhaye no profit uburyo bwose nawe akwinyurubikaho ariko nawe abanza guture hasi namara kugutura hasi uzigendera ariko nawe yamaze kubyaza umubona we wanyawe umuntu akuriye hafi 1000 ngahe umureka agende umureka agende gutyo inyorobeke nyine urebe yuka yawe wakura mu urebe ko basa wende ubwo bizaba umunsu umwe bite bikunda umwana umutere hasi ubwo nimara gukutera hasi ngo myitoro za leta kwitaba tumbwa ngo ngumva ngo ndi mu kazi ndi mu kazi uretse nk'amababuretse kagwa icuranye n'undi hafi jado yabigoye nyine niyo mpamvu uriya dushaka kugira ngo tujye dushyikira abantu koko niba umuntu ugiye kumuha pase muheze pase ubona ko ari ikintu uzamumarira apana kugira ngo utange pase yo kugira ngo ugende zo kugikwirwa abantu basambana ariko ukuntu utanga pase aba baturi uzamurya ibiceri uzagira gute kandi byashobokaga ko wamuha pase ahubwo bazuba ku rugo nka nawe ibaze pase zo kuba ugiye gufata pase y'umwana w'imyaka 20 ugiye kumuha pase y'umwana w'imyaka 19 koko ubwo bafite gahunda zo kubaka abo bantu none se gutanga pase y'umwana nka 20 ukamuha nk'umugabo w'imyaka 48-50 iyo niyo pase sinzi benda biterwa n'imyumvire y'abantu ariko nese hari umugabo usugira monopoze nese kuryo washimye nese nabuko ujye ubona bw'abasaza n'abakobwa b'inkumi ubona uri kujya wa muri iyi minsi ndabubona n'abana b'iminji uri kubona uri kurongora umugore w'imyaka hafi 40 n'ingahe none izo nizo pase irikundanye birajyana oya siyo pase ariko reba umuntu ubwiye ati nibaje ndongiye kumurangira akana k'agakobwa murangira umwana ubona kashobotse mangira umwana ubona ko bazumvikana kwa kwa rukuntu wareba mu byandi bijya bavuga ngo iyo turebanye ngo mbona ngo duhuje reba umuntu ariko reba umuntu akavuga ati bite n'ukuntu uyu muntu muzi cha yahuza na runaka yahuza na runaka aba ari bubahuze ari bubahuze apara kugira ngo uhite ufatana uza ngo urabize neza ngo yikundira ibyana ngo biteye gutya uhite umufata ngo muhuze ngo na divine kwa ku divine naye ngo yikundira ngo abahungu bateye gutya ngo bibisore ngo baba mabogari aho bazajyana nuza yuza kicukiwe muri twatubari bamwe bagire gute ni mara kugira umutipe amubwira atari ko bebe bite byawe turambaze iki atubora tawe nyine ubwo mukobwa natavuga ati sheri nange rwose nagukundaga atari ku uyu munsi rwose byabaye akarusho ubwo azitambwira ati reka nkwereke ikintu dukora ubwo niba nta modoka bafite nubwo ufata utumoto mu gitondo ukajya kumva ukumva umwe nita bundi telefone jado yarayo rero reka duhinira aha ngaha ariko nyine niba ukunze umuntu umukunde ariko umukunde ufite papas ariko bibaho ko muhura n'umuntu n'undi nta rukundo ririmo ukaba ati noneho bebi ndabona niba nyine na wa mugani wanuza niba kugutamukunda mubwire nyine ibyo mugomba gukora mubikore birangire kuko umutakarisa umwanya ntibyo ariko binabyo bibaho ikibazo imyaka iri kujya tujyana nuko usanga ukunze nk'umuntu
n'umukobwa gakunda umuhungu cyangwa umuhungu gakunda umukobwa ashaka ko baryamana none ntiyerurenga bimubwire cyangwa bimwereke akigira nk'ashaka ko bakundana bazarazana abana nihandi usanga baryamanye rugahita rushonga rukamera nk'amakoma rugahita rushya jado rero kadushimira abantu rero badukurikiranye tubone no kugira ngo tubabwire ngo nyamuneka mukomeze mujye mukora subscribe muri kugira ngo tuye tubana mu buzima bwacu cyangwa se tuye tubana mu biganiro bitandukanye bya buri munsi